Yo broski, uyu ni P1 Promoter. Ndagarutse ngo turebere hamwe amakuru ya entertainment, twibande hano mu Rwanda, twibukiranye turebe duti umuhanzi Rita Angel, umuhanzi bita Rita Angel, uwo mukobwa wari uzi kuririmba, umukobwa wari ufite ijwi ryiza hano muri East Africa, umukobwa wabonaga ko afite akazoza, umukobwa wari ufite ahazaza heza ariko tutamenya amarengero ye, umukobwa wabanje kudukubita hit akayita No Offense, harimo iyo bita You yakoranye na Mike Kayihura, iyo bita Send Me Flowers, iyo bita Gukunda. Ni umukobwa wari uzi kuririmba, ni umukobwa wigaragaje, ndetse tugira icyizere ko nyuma ya ba Knowless, ba Miss Jojo, ba Paccy, ba Jody, hari undi mukobwa ugiye kuza akabatwibagiza, agahagarara muri iki kibuga cy'umuziki, akahagararira igitsina gore.